reka nongere mfatanye namwe gushima Imana uyu mwanya Imana duhaye kugira ngo twongere tuyegere binyuze mu ijambo ryayo, kandi nzi ko ukuri kuririmo ari ubugingo kuba bushaka. Ntabwo twiteze ko abantu bose bazaryemera kuko naryo ubwaryo ntabwo ribitwemerera, kandi igihe tugiye muri ryo niryo rituyobora rikatwereka abantu bose bazemera ukuri cyangwa benshi bazakurwanya. Wowe ukuri iki kiganiro mwifurije kuzaboneka mu mugabane w'abatazarwanya ijambo ry'Imana, kuko n'ababigerageje ntabwo babishoboye. Turacyakomeje rero ibi biganiro dukesha ibyanditswe byera, tukibukiranye yuko turi mu byigisho by'umuburo uheruka. Amahirwe Imana yahaye abatuye isi arimo aragenda yerekera ku musozo. Uyu mwanya tugiye kuganira ku ijambo rivuga ngo mbese murambiwe gutegereza. Ngira ngo umuntu wese yatangira kumva icyo iryo jambo risobanuye. Igihe rero turimo twibaza ibyo kugaruka kwa Yesu bivuze kuri twe, ntabwo dukwiye kuba tumutegereje twicaye. Hagomba kubaho kwizera ibyanditswe byera, kuryiga no gusenga no gukora. Gukora mvuga ni ugusangira n'abatuye isi icyo Imana yadukoreye mu mitima yacu. Uyu mwanya nongeye kunezeranwa namwe kubw'uyu mwanya Imana yongeye kuduha. Ariko wibaza icyo kibazo ushingiye ku ijambo ry'Imana rivuga Yesu azaza abantu bagifite amatsiko yo kugaruka kwe. Ese kuza kwe kwa mbere abantu bari babyiteguye gute? Aho nongera ngo uze gutinda cyane. Reka twongere dushima Imana. Urakoze Data wa twese, utwemereye kugaruka imbere yawe ngo tuganirize. Turagusabye cyane ngo uyu mwanya duhaye uvugishe imitima yacu, uduhishurire ubwiru bwo mu ijambo ryawe, natwe uduhe kuryizera mu izina rya Yesu. Turacyashima Imana bavandimwe. Igihe Imana yahamagaraga Aburahamu, yamubwiye yuko urubyaro rwe ruzangana n'inyenyeri zo mu ijuru. Ariko iyo ugiye mu gitabo cy'Itangiriro igice cya 15, hari ijambo rihari ngira ngo uze kuzirikana. Ku murongo wa 13, Uwiteka abwira Aburahamu ati, menya neza yuko urubyaro rwawe ruzaba abashyitsi mu gihugu kitari icyabo. Bazakorera abaho, nabo bazababaza imyaka 400. Ishyanga ry'Abisiraheli bagiye mu Egiputa, tuzagera tubiganiraho kenshi, ariko kuvayo byaragoranye. Bishoboka ko umuntu yakora icyaha ndetse akumva biramworoheye, ariko ntuzitege ko uko agiye kugikora ariko kuzavamo bizakora. Abisiraheli bagombaga kubanza bakagira ubuzima bugoye bagirira muri icyo gihugu kitari icyabo. Ariko Imana yari yarabahaye isezerano. Ku murongo wa 14, nanjye nzaciraho iteka iryo shyanga, ubwo ni irya Egiputa, bazakorera. Ubwa nyuma bazarivamo bavanye mu butunzi bwinshi. Ntabwo Abisiraheli bagombaga kuzaguma mu gihugu cya Egiputa. Bagombaga kuhaba nk'abazahatangirira urugendo bakivamo, nk'uko natwe Imana itaduhamagarira kuba mu byaha ngo tuzahabure. Yego kuko twavukiye mu cyaha, ariko ntabwo icyaha twavukiyemo bivuze ngo niho tugomba kuzahora uko byagenda kose. Imana ifite umugambi wo kuzatuvanayo. Igitabo cyo Kuva igice cya mbere, umurongo waho wa mbere kumanuka tukageza ku murongo wa 7, haravuga ngo, aya niyo mazina y'abana ba Isiraheli bagiye mu Egiputa bajyanye na Yakobo, umuntu wese ajyanye n'abo mu rugo rwe. Iyo ugiye gusoma aya magambo, tubona yuko hari abagiye mu Egiputa, ariko hari n'abari basanzwe. Umurongo wa 2,
Rubeni na Simiyoni na Lewi na Yuda na Izakari na Zebuloni na Benjamini na Dani na Nafutali na Gadi na Sheri. Abantu bose bakomotse mu rukiryi rwa Yakobo bari 70. Yozefu yari asanzwe ari mu Egiputa. Yozefu umurongo wa 6 igice cya mbere cyo mu Kuva, Yozefu apfana na bene se bose nabo mu gihe cye bose. Abise barororoka, barabyara cyane, baragwira, barakomera cyane, buzura icyo gihugu. Ngaba bo Imana yabwiye ngo muzajyayo muhababarizwe imyaka 400, ariko nzabagenderera makureyo. Yozefu yari asanzweyo kuko amateka tubwira yuko umuryango we bene se bamwanze, baramugurisha, aragenda ajya agurwa n'Abayishimayeli bamugeza mu Egiputa, aragenda aba inkorera gahato, aba mu buzima bugoye. Ibyo byigisho tuzabifatira umwanya tubiganireho. Igihe kiragera rero umuryango we nawe umusangayo. Mu kumusangayo bari bafite isezerano Imana yasezeraniye Aburahamu, Isaka na Yakobo ko batazagwayo. Bene data, natwe dufite isezerano Imana yadusezeraniye, kandi iryo sezerano ndaryifuriza umuntu wese uzashobora gukurikirana ibi byigisho, kuko utarifite byazakugora. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya 14, aho Yesu yavuze ngo ni inzira, ukuri n'ubugingo. Abise bagomba kuva mu Egiputa bajya i Kanani, nyamara ikibazo bari bafite, ngira ngo ukwiye kuza gutekerezaho nawe, ko abagiye mu Egiputa bazi inzira bahaguye, abazavayo ko bazajyaho batazi bizagenda gute. Imana niyo yagombaga kuzaba umuyobozi wabo. Natwe Adamu niwe waremwe, kandi asoza amateka ye, ababyaye tuvukira mu cyaha. Muri uko kuvukira mu cyaha, ninde wagiye mu ijuru akagaruka akatubwira uko hasa? Ahubwo icyo dufite ni iri jambo ritwizeza amateka y'ababayeho, amateka y'abagiyeyo, rikatubwira amateka ya Yesu Kristo nk'umucunguzi wacu, noneho rikatuyobora inzira kuri Yesu Kristo, kuko niwe nzira, ukuri n'ubugingo. Umurongo wa mbere w'igice cya 14 cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana aravuga ngo nimuhagarike imitima yanyu, mwizere Imana nanjye munyizere. Mu rugo rwa data harimo amazu menshi, iyaba adahari mba mbabwiye, kuko ngiye kubategurira ahanyu. Kandi ngo ngiye kubategurira ahanyu, nzagaruka mbajyane iwanjye, ngo aho ndi namwe muzabe. Arangije ababwira ijambo rikomeye ku murongo wa 4 ati kandi aho njya murahazi, cyangwa inzira murayisobanukiwe. Cyokora mu bigishwa ba Yesu harimo abantu badafite kwiyemera. Umurongo wa 5, Toma aramubwira ati databuja, aho ujya inzira twayibwirwa n'iki? Umurongo wa 6 w'igice cya 14 cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana, Yesu aramubwira ati ninjye nzira n'ukuri n'ubugingo, nawe ujya kwa data namujyanye. Aho rero niho tubona yuko abise nabo bavukiye mu gihugu, icyo gihugu nicyo bari bazi, nuko natwe icyo tuzi ari icyo gukora icyaha. Icyo tuzi ni inzira yo kwangana, ni inzira yo kubeshya, ni inzira y'ubusambanyi, ni inzira y'ubuhemu, ni inzira yo kwambura n'abatugiriye neza, ni inzira y'ubwicanyi, ni inzira y'ubusinzi. Inzira y'ubugingo buhoraho ni urundi rurimi. Ariko nanone Imana yari yaragennye umuyobozi uzavana bise muri icyo gihugu cya Egiputa, kuko b'inzira batayizi, igihugu bajyamo batagisobanukiwe, Imana yateguye ugisobanukiwe. Igice cya 5 cyo mu gitabo cyo Kuva uhereye ku murongo wa 1 haravuga ngo hanyuma y'ibyo Mose na Aroni baragenda babwira Farawo bati, Uwiteka Imana y'Abisirayeli aravuze ngo rekura ubwo bwoko bugende bumuziririze umunsi mukuru mu butayu. Umurongo wa 2, Farawo arababwira ati
uwiteka ninde ngo Farawo arababwira ati uwiteka ninde ngo numvire ndeke Abisirayeli? Sinzi uwiteka kandi ntabwo narekura Abisirayeli. Farawo yari atsimbaraye kuri uwo muryango w'Imana, yawubonaga nk'abamuzamurira igihugu, ariko bo bari mu gihombo, kuko ibyo bakoraga mu Egiputa nta mushahara, nta nyungu, nta ngororano, bari bariho ubuzima bubabaje nk'ubwo abo mu minsi ya nyuma turimo. Imana yohereza Mose na Aroni kugira ngo bajye kubwira Farawo yuko ubwo bwoko atari ubwe, kandi ko bafite igihugu Imana yabasezeraniye kandi izabaha. Farawo rero amaze kumva yuko hari Imana mu ijuru ishaka ubwoko bwayo, abaza ikibazo kirimo kibazwa n'abantu benshi bavuga ko bakomeye: iyo Mana ko nayizi? Aha niho abanyabwenge bose barimo bagenda begera guhakana Imana, bakavuga ko nta Mana ibaho, ndetse bagashaka n'uburyo bayivana rwose no mu basanzwe bayizera, ko iyo Mana ariyo gukereza abantu mu majyambere bariho. Nuko Farawo aravuga ngo iyo Mana ntabwo nyizi kandi sindekura Abisirayeli ngo bagende. Nguwo umwuka Satani afite, amaze igihe kirekire yigamba yuko turi umutungo we, ndetse akagerageza no gutera ubwoba abana b'Imana yuko badashobora kuba b'umudendezo. Nyamara dushimira Imana ko dufite Imana yacu twitayeho kandi ifite ubushobozi bwo kutuvana mu cyaha ikaduhindura abakiranutsi. Igihe Yesu yari mu isi, nawe yasakiranye n'urugamba ngo duhura narwo. Igice cya 4 cy'ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo, aho umushukanyi yegereye Yesu agiye kumwumvisha yuko rwose nawe ubwe ashobora kumupfukamira ngo amuramye, nawe akamuhindura umwe mu bikoresho bye. Ariko ntabwo Yesu yigeze akundira ko Satani afata umwanya mu bitekerezo bye, kandi imbaraga yakoresheje atsinda Satani natwe iri mu biganza byacu, ni ijambo ry'Imana. Matayo igice cya 4 ku murongo waho wa 5: maze umwanzi amujyana ku murwa wera, amuhagarika ku gasongero k'urusengero, aramubwira ati niba uri umwana w'Imana ijugunye hasi, kuko handitswe ngo izagutegekera abamarayika bayo bakuramire mu maboko yayo ngo udakubita ikirenge ku ibuye. Abasomyi ba Bibiliya, ntabwo uyu murongo ariko wavugaga rwose, hari amagambo yawambuye kugira ngo bibe ngombwa ko Yesu ahari yakora icyo gitangaza cyo gusimbuka, ariko Yesu ntabwo yabikoze. Yesu aramusubiza ati, murongo wa 7: kandi handitswe ngo ntukagerageze Uwiteka Imana yawe. Umurongo wa 8: umwanzi arongera amujyana mu mpinga y'umusozi muremure cyane, amwereka ubwami bwose bwo mu isi n'ubwiza bwabwo, aramubwira ati biriya byose ndabiguha nupfukama ukandamya. Iri jambo Satani yari amaze igihe kirekire abona ko iyi si ari iye n'ibirimo. Farawo rero nawe yabonaga ko ubushobozi afite ku isi nta yindi Mana yabaho uretse we, dore ko Abanyegiputa bamufataga nk'Imana, ndetse nawe yari umwe mu basenga. Nyamara igihe Imana yari yohereje Mose na Aroni muri icyo gihugu ngo avaneyo ubwoko bwayo, Farawo ntabwo yagiye yabyemera, nk'uko Satani nawe avuga ati ibi byose ni ibyanjye, uwo ngabiye nubanza kupfukamira kandamya. Kubera iki? Nusoma neza Bibiliya uzasanga yuko Yesu yari amaze iminsi atagira aho aheruka abona ifunguro, ntaho aheruka kurya. Mu gihe ari mu nzara, Satani niwo mwanya yabonye akwiriye kumutanga noneho ngo amugerageze. Kimwe mu bintu bizatera abantu kurekura Imana harimo n'inzara,
Yesu rero yari yishingikirije ku byanditswe byera, niko gusubiza Satani ati oya, wigoreka ibyanditswe byera. Ubumenyi buke mu byanditswe buzatera abantu kugwa mu mutego wa Satani. Farawo akimara kuvuga ngo Imana ntabwo nyizi kandi sindekura ubwo bwoko, tugarutse muri cya gice cya 5 cyo mu gitabo cyo Kuva umurongo wa 3, baramubwira bati Imana y'Abaheburayo yatubonekeye none turakwinginze, reka tujye mu butayu tugendemo urugendo rw'iminsi 3 dutambirireyo Uwiteka Imana yacu ibitambo itadutera ikatwicisha mu giga cyangwa inkota. Umwami wa Egiputa ntabwo yabyemeye, arababwira ati, abwira Mose na Aroni ati, niki gitumye murekesha abo bantu imirimo yabo? Nimusubire mu buretwa bwanyu. Kandi Farawo ati, dore abantu bo mu gihugu baragwiriye, none mubaruhuye uburetwa bwabo. Iki kirego Mose na Aroni barezwe. Imana yari yarahaye amahirwe Abisiraheli, ibaha kubaho imibereho itandukanye n'iy'abanyamahanga. Bagomba gusenga Imana yo mu ijuru. Mu Egiputa basenga ibigirwamana birimo na Farawo ubwe. None Mose nk'umuyobozi yagombaga gutanga ikiruhuko ku bwoko bw'Imana, bagakora ariko bakaruhuka, cyane ko itegeko ry'Imana rya 4 ritwemerera gukora, ariko umunsi wa 7 isabato y'Uwiteka ntihagire umuntu dukora. Aho rero ntabwo Farawo yabyemeye, ahubwo yahise ategeka ngo subiza abantu mu buretwa budafite icyo bubungura. Satani mu minsi ya nyuma azongera imirimo myinshi cyane kugira ngo abantu bagwe agaciro. Imana nibahamagara ngo muze tuganire mu ijambo ryanjye, abantu babe bananiwe, abantu baryame bakangurwe na mu gitondo, nibinaba ngombwa yuko batekereza ko ari abakristo cyangwa se bafite ijambo ry'Imana, ubushobozi bwo kurijyamo babubure kubera umubiri unaniwe. Ariko ikibazo ni iki? Ese abantu bazakora cyane, ariko ni nako bazabona inyungu y'ibyo bifuza? Satani rero anyuze muri Farawo yahise ategeka ko nta kiruhuko ahaye Abisiraheli, ahubwo agiye kubongerera uburetwa. Umurongo wa 6 w'igice cya 5 cyo mu gitabo cyo Kuva aravuga, kuri uwo munsi Farawo ategeka abakoresha ubwo bwoko uburetwa n'abatware bo muri bati, nimwongere guha abantu inganagano zo kubumbisha amatafari nka mbere, nibagende bishakire inganagano, kandi umubare w'amatafari basanzwe babumba bawugumeho, mwe kubagabanyirizaho na make, kuko ari abaretwa. Umva Farawo ijambo yakoresheje, nta mpamvu yo kugira ngo Abisiraheli baruhuke mu gihe Mose yari abashakiye ikiruhuko. Kandi iki kiruhuko Mose yarashakiye Abisiraheli, Imana binyuze muri Yesu Kristo aragishakira ubwoko bw'Imana, aragishakira abashaka ubugingo buhoraho, aragishakira abanyabugingo. Mbese nawe wahitamo kwemera kuruhurwa n'ijuru? Wahitamo kwemera nawe kuyoborwa n'Imana? Muri Matayo igice cya 11 umurongo wa 28 na 29 avuga, mwese abarushye n'abaremerewe nimuze musange ndabaruhura, mwemere kuba abagaragu banjye munyigireho, kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu, kuko kumura kutaruhije n'umutwaro mbikoreza utaremereye. Yesu Kristo arashaka guha ikiruhuko n'uburuhukiro bw'umutima abamwizeye. Ariko Farawo, ndavuga Satani n'iyi si, bose ko babyumva, barashaka kongera imirimo, barashaka kongera amasaha yo gukora, ndetse mu byitege cyane mu minsi ya nyuma. Ntabwo abantu bazagabanyirizwa igihe cyo gukora, ahubwo abantu bazakora cyane kugira ngo barebe ko bagabanya
ibihombo isi irimo, barebe yuko bagabanya ahari ubukungu burimo bwifata nabi. Ariko ndagira umubwire ngo igihe Adamu yari amaze gucumura, igihe Kayini yari amaze kwica Abeli, igihe Yosuwa yari amaze kuyobora ab'isi bageze i Yeriko bakaharimbura, aho hari imivumo itatu ikomeye itemerera abatuye isi kuzongera kuyibona nka paradizo nk'uko yari iri mbere y'icyaha. Abantu bazakura cyane kandi gukura ntacyo bitwaye, kuko nta mwana w'Imana wemerewe kuba utera ibibazo, ahubwo yagombye kuba ari ukemura ibibazo kuko ari umwana w'Imana. Ariko wakura cyane wagira utakwitega kuzabona umusaruro washakaga. Farawo rero amaze kubashyiraho ayo mananiza, tubonye yuko yabongereye imirimo myinshi, ndetse no kuruka isabato Mose yarashatse kubaha, Farawo ntiyabyemera. Ku murongo waho wa 9 w'igice cya 5 cyo mu gitabo cyo Kuva, abo bagabo bategekwe imirimo irushaho kurushya, bayikorebe kwita ku magambo y'ibinyoma. Ayo magambo y'ibinyoma Farawo avuga ni amagambo Mose yari arimo abwira ab'Isirayeli ngo mujye mukura ariko muruhuke. Ayise y'ibinyoma. Ijambo ry'Imana vuba cyane ndetse byaratangiye rigiye kwitwa ko ari ijambo ry'ibinyoma. Abatarabitse ijambo ry'Imana mu mutima, abo bose inyigisho ziri hanze aha n'ubumenyi bw'isi bukataje bizakurira abantu gutera icyizere ibyanditswe byera. Adamu na Eva bashidikanyije ijambo ry'Imana mu ngobyi ya Edeni, ariko reba aho bagejeje isi, reba ingaruka aho igejeje inyoko muntu kubera kurishidikanya gusa. None uyu munsi ahakuzengurutse urareba ukabona ijambo ry'Imana ririmo ryizera, cyangwa abantu barananiwe. Aho unaniriwe niho Imana ikubwira ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Aha rero mu gitabo cyitwa Abahanuzi n'Abandi ku ipaje 94 hari amagambo ngira ngo utega amatwi wumve. Igihe cyo kuva mu Misiri ubwoko bw'Imana bwibukijwe bikomeye isabato. Igihe bari bakiri mu bubata, ababakoreshaga uburetwa bari baragerageje kubahatira gukora ku munsi w'isabato, babinyujije mu kubongerera imirimo basabwaga gukora mu cyumweru. Umva aya magambo. Abanyegiputa bumvise ko Mose yashyizeho ikiruhuko, Farawo n'abatware be bongera imirimo, amasaha y'akazi barayongera, ngo nibakora amatafari bagombaga kubumba, buri muntu yagombaga kubumba ayagereho, ariko yagiye kwishakira n'ibyabumbirwaga mu rwondo byavaga kure cyane. Noneho ayo matafari nibwira batayagezeho bibageze no mu kuyabumba ku isabato. Aho ngaho imirimo ukora yose witegure ko hari amasaha agiye kuzongerwa n'isi kugira ngo kugeze mu gukora no ku isabato. Imiterere y'akazi yagiye ikazwa kenshi kandi ikarushaho kuruhanya. Nyamara ab'Isirayeli bahatiwe mu bubata maze bajyanwa ahantu bashobora kubahiriza amategeko yose y'Uwiteka nta nkomyi bafite. Amategeko yavugiwe kuri Sinayi, kandi inyandiko yayo yari ku bisate 2 by'amabuye yandikwaho n'urutoki rw'Imana, maze ibyo bisate bihabwa Mose nk'uko tubibona mu Kuva igice cya 31 ku murongo wa 18. Mu myaka ijya kugera kuri 40, mwumva aya magambo yo kuzerera mu butayu, ab'Isirayeli bahoraga bibutswa umunsi wo kuruhuka Imana yashyizeho binyuze mu kutaboherereza manu buri munsi ku munsi wa 7, ndetse no kubohereza inshuro 2 manu mu buryo bw'igitangaza ku munsi wo kwitegura isabato. Ikibazo kibazwa ni iki? Mbere yuko ab'Isirayeli binjira mu gihugu cy'isezerano, Mose yabihanangirije kuziririza umunsi w'isabato no kwezi. Nyamara Farawo we
arashaka ko imirimo yiyongera kugeza ubwo no kuruhuka bitagishoboka. Abantu nibagerageza no kujya mu rusengero, abo ni abazaba bakibibasha, bagezweyo no kujya kuhasinzirira kuko ubwonko bunanijwe n'imirimo myinshi. Nyamara bavandimwe inshuti, ndagira ngo ubwire yuko Imana yacu imibabaro turimo irayireba. Nubwo bitugoye tukaba tugaragara nk'abacogoye, ahangaha tunaniwe, niho Imana igiye gutanga imbaraga ngo ubwoko bwayo buve muri icyo gihugu cya Egiputa. Ayo magambo twasomaga, ndagira ngo tugaruke mu byanditswe byera, ijambo ry'Imana Bibiliya, twongere twumve icyo hatubwira kugira ngo Abisirayeli Farawo abarekure. Byasabye ngombwa yuko igice cya 7, icya 8 ndetse n'icya 9 n'icya 10 Imana yigaragariza mu biza. Haboneka ibyago 10 bivana Farawo kwizima. Ariko se Farawo azemera kuva kwizima? Hari aho yagaragaraga nk'uwihannye. Igice cya 9 cyo mu gitabo cyo Kuva umurongo wa 27 baravamo, Farawo atumira Mose na Aroni arababwira ati, ubu ngo nkoze icyaha, Uwiteka arakiranuka, njye n'abantu banjye turatsinzwe. Musabire Uwiteka kuko uku guhinda gukomeye kurubura bimagije, nanjye ndabareka mugende mwe kuguma ino. Ntabwo iri jambo risobanuye ko Farawo yari yihannye. Iyo ibyago bibaye byinshi, ibiza bikisukiranya cyane, abantu bongera ibihe byo gusenga, abantu bafata ibyemezo byo gusenga ku manywa na nijoro. Ariko ndashimira Imana yuko umugaragu w'Imana Daniyeli, usoma mu gitabo cya Daniyeli, atigeze aterwa ubwoba n'urupfu ngo yongere amasengesho cyane. Yari afitiye Imana icyizere kandi ubugingo bwe bwari buhishe muri Kristo mu Mana. Benshi basenga cyane, ariko iyo icyo basengeraga kivuyeho ntabwo bongera gusenga. Reba inshuro usenga mu bihe nk'ibi bikomeye, ubanza urebe nimba ari ibihe uzakomeza kugira. Aha rero uwareba yagira ngo Farawo yari yihannye, ariko nuko igihugu cye cyari gipfuye, cyari cyabaye nk'igipfuye. Kandi ibibazo byatewe na Farawo n'Abanyegiputa byageretswe kuri Mose. Igice cyaho cya 10 umurongo wa 7 cyo mu gitabo cyo Kuva aravamo, abagaragu ba Farawo baramubaza bati, uriya mugabo azageza kutubera umutego? Reka abantu bagende bakorere Uwiteka Imana yabo. Nuramenya yuko Egiputa hapfuye. Batuye umugabo Mose yaturemereye, yatuzaniye ibyago mu gihugu. Ariko muvandimwe, ntabwo Imana ari iteza ibyago, ahubwo Satani ari kuri miyaga, arayobora, ashyira ibiza ku isi kugira ngo abihereze ku Mana abantu bivovotera Imana. Abantu bavuga batese, noneho ya Mana mwasengaga ko tubona ntacyo ibamariye, ko itarimo idutabara, imaze iki? Ariko reka nkubwire ngo Yesu Kristo ntabwo yaje mu isi aje gukuraho ingorane. Icyo kintu cyumve muntu usenga, yazanye ubugingo buhoraho, ateguriza abantu kuzabona ubwiteka ryose. Mbere yabwo rero imibabaro irahari. Kereka nimba warize Bibiliya nabi, noneho ukareba nimba abahanuzi banditse Bibiliya mbese babayeho ubuzima ki. Ese Yesu nyirayo, umucunguzi w'abari mu isi, utigeze kumenya icyaha Imana ikamuhindura icyaha ku bwacu, mbese mu isi yabayeho ashimwa n'abantu? Oya, Yesaya avuga yuko yari umunyamibabaro wamenyereye intimba. Aho niho ngira ngo wumve, abantu benshi bazi ko Yesu ari uzaza gukuraho ingoma zo mu isi. Niko Abayuda babyemeraga, bamufata nk'uzaza gukuraho indwara, gukuraho ubuhunzi, gukuraho ibibazo, gukuraho gupfusha, gukuraho ibiza. Icyo ntabwo aricyo cyamuzanye, yazaniye ubugingo hari urupfu. Nunasenga uzazirikane ko ahari ubugingo buhoraho, ikibazo cy'umunyabyaha ijuru riba rigikemuye, cyo kuri mu mbabazi z'Imana.
ntabwo Imana yanezezwa nuko abana bayo bahora mu mibabaro, kuko isi yo ntabwo ari isi y'amahoro. Tugarutse rero mu ijambo ry'Imana ku gice cya 8 cyo mu gitabo cyo Kuva umurongo wa 21, Farawo ahamagaza Mose na Aroni arababwira ati, nimugende mutambire Imana yanyu ibitambo muri iki gihugu. Mose aramusubiza ati, si byiza ko dukora dutyo, kuko twaba dutambiriye Uwiteka Imana yacu ibyo Abanyegiputa bazira kwica. Twatambira mu maso y'Abanyegiputa ibyo bazira kwica, nibatwicisha amabuye. Reka tujye mu butayu tugendemo urugendo rw'iminsi 3, dutambire Uwiteka Imana yacu uko izadutegeka. Mose ahagaze mu ruhande rw'Imana, Farawo ahagaze mu ruhande rwa Satani udashaka ko abana b'Imana bacungurwa, ariko yatunaniza yagira yadushyiramo imitwaro tutabasha kwikorera. Dufite isezerano ko tudakwiye guhagarika umutima, ko Yesu Kristo bitinde bibanguke azagaruka kutujyana ngo aho ari natwe tuzabiyo. Ariko ikibazo aho ni waba urambiwe gutegereza. Abisiraheli bagombaga kumara imyaka 400 nta kundi, kandi nta muntu wari ukibasha kumara iyo myaka ayiramiye ku isi. Nimurebe abantu babo basize mu gihugu cya Egiputa bahambyeyo, nimurebe inshuti n'abavandimwe bagenda buri munsi tureba. Nyamara abo baragenda ubwo igihe cyabo kigeze, nawe nanjye nikigera tuzagenda Yesu abishimye ko tuba turuhutse imiruho n'imihati, ariko bishoboke yuko Yesu Kristo adufite isezerano ridakuka. Farawo rero arimo arabwira Mose ati, nkurikije ibyago bingezeho, ibyo byago bigomba kubanziriza gutaha kw'Abisiraheli. Ibi biza tubona nabyo bigomba kubanza bikisuka ku bwoko bw'Imana, kandi ubwo bwoko bw'Imana bugomba kubanza bugasogongera kuri byo, kugira ngo buzabashe gutandukanya aho bugeze n'aho buvuye. Mu gitabo cyitwa Intambara Ikomeye ku ipaje 414, aya magambo ndifuza ko twayasomera hamwe. Igihe Satani yereka abana b'abantu umuvugizi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose, azateza indwara n'ibyorezo kugeza aho imidugudu n'ibirorero bisigara ari amatongo n'ibidaturwa. N'amagingo yari ku murimo we, Satani arateza impanuka, imyuzure, inkuba, imiyaga y'ishuheri, kubura epfo na ruguru, ibishyitsi hirya no hino, kandi mu buryo bwinshi imbaraga ze ziri ku murimo. Ku ipaji 415, yarari ku mwero w'ubutaka, maze inzara n'ubwihebe bigakurikiraho. Ahumanya umwuka wo mu kirere, maze abantu ibihumbi byinshi bakarimbuka. Ibyo byago bizarushaho kwaduka ku isi, kandi ari nako birimbura. Kurimbuka kuzaba ku bantu no ku nyamaswa. Isi iri mu cyunamo, ihindutse amatongo, koko isi irononekaye. N'abayituye koko bishe amategeko y'Uhoraho, nibubahiriza amategeko ye, bishe n'isezerano rihoraho yagiranye nabo. Nk'uko Mose yageretsweho ibyago biri mu gutera mu Egiputa, niko n'abana b'Imana bazagerekwaho ibiza n'ingorane bizaba byatewe na Satani. Hepfo gato muri cya gitabo cy'Intambara Ikomeye kuri ya paje 415, kandi uwo mushukanyi ruharwa azumvisha abantu ko abakorera Imana aribo bateje ibyo byago. Umva ikibazo gihari muvandimwe wanjye, ese uribaza yuko Satani wagiye ayobora ikinyoma muri ayo mateka yerekeyeho? Aha rero Farawo ati, ngaho nimujye mu Egiputa hirya gatoya, mujye gutamba igitambo. Ibitambo yababwiraga gutamba ni bya bindi bizira, ntabwo byari ibitambo bizira inenge. Icya kabiri, yagira ngo bemere igitambo cya Yesu, ariko banakomeze babe Abanyegiputa. Uyu munsi isi n'isengero bifite abantu bagerageza gusenga rwose, ariko n'ibyaha ntibabireke. Wowe se mu bugingo bwawe gukiranuka no gukiranirwa ubona bihuriye? Nimujye gutamba, ariko mutambire muri iki gihugu.
Farawo uhagaze mu ruhande rw'Imana arahakana ati oya muratamba yego ariko mubikorera. Mose ati hoya hoya, ibyo tubikoze n'abanyegiputa ubwabo ntabwo babikora. Bisobanuye ngo abanyegiputa bahisemo gusenga ibigirwamana ntibabifatiye no gusenga Imana yo mu ijuru. None twe tubihuza. Ubu muri iki gihe dufite abantu benshi bahuza ubupagani n'ubukirisitu. Ariko Mose aramubwira ku gice cya 8 umurongo wa 23, reka tujye mu butayu tugendemo urugendo rw'iminsi 3 dutambirireyo Uwiteka Imana yacu uko izadutegeka. Kuyoborwa n'ijambo ry'Imana nicyo mbifuriza, kandi iyo kwihana kudaherekezwa no guhinduka, ibisigisigi by'icyaha bisigara mu muntu uko byakabaye, bigacura indi minyururu, bigasubiza umuntu mu buretwa atabasha kwivanamo. Kwihana no guhinduka bigomba kujyana. Iyo bitajyanye kimwe kikagenda cyonyine, urugendo ntiwitege ko uzarurangiza. Egiputa ntabwo hashaka ko tuhava, twavukiye mu cyaha. Ibyo ngibyo ntabwo turi bihakane, nk'uko twabonye ko abagiye mu Egiputa baragiye bashiramo umwuka barapfa. Abo Mose yagomba kuvanayo n'abavukiyeyo. Awo nta muntu uraha wakurikiye icyiciro cyangwa waba yaragiye soma Bibiliya ngo ahangare kuvuga ko atari umunyabyaha, kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana. Kandi uvuga ko nta cyaha afite, uwo ni umubeshyi, ukuri ni kuri muri we. Nyamara nubwo twavukiye mu cyaha, hari uruta Mose, hari uruta Mose. Uwo nguwo uruta Mose niwe Imana yohereje kugira ngo acungure abavukiye mu bata bw'icyaha, aduhindure abana b'Imana. Iyo ugiye mu butumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana ku gice cyaho, ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Yohana igice cya mbere umurongo wa 16 n'uwa 17, kandi binuzuye akaba aribyo twahaweho twese n'ubuntu bukurikira ubundi. 17, kuko amategeko yatanzwe na Mose, ariko ubuntu n'ukuri byo byazanywe na Yesu Kristo. Uwo nguwo niwe utubwira ngo nitumukurikire. Kandi imbaraga Farawo yakoresheje n'abatware ntibyashoboye kugumana Abisirayeli mu gihugu cya Egiputa, kuko Imana yari yarategetse ko bazavayo, kandi igihe gikwiriye gisohoye yarabagendereye ibavanayo. Imbaraga zagufata uko zaba zingana kose, ububasha bwose zakoresha, igihe gikwiriye gisohoye Karuvari ifite ubushobozi bwo kwigarurira ubugingo bwawe. Umurongo wa 24 wa cya gice cyo kuva cya 8, Farawo aramubwira ati ndabareka mugende mutambire Uwiteka Imana yanyu mu butayu, icyakora nimuzajye kure cyane. Umva ijambo riri mu mutego. Farawo aragaragara nk'ugenda agira ibyo yoroshya, ariko birimo nanone umutego. Ati ngaho none ubwo gutambirira muri iki gihugu bitagishobotse, nimugende ariko mutajya kure ya Egiputa, mugire ibyaha mureka, ariko mugire n'utundi duto musigarane. Ngaho nimugende ariko mutajya kure. Mose ntabwo yigeze yemera icyo cyifuzo. Ruriya rugendo rw'iminsi 3 Mose yifuje gukora, Aburahamu yararukoze agiye gutamba Isaka, abona igitambo cyateguwe n'ijuru. Ntabwo yagendeye ubusa. Urwo rugendo Yesu yararukoze, amara iminsi 3 mu gituro, ku munsi wa 3 arazuka, azukana intsinzi ayiha abari mu isi. None rero kuba Mose akoresha urugendo rw'iminsi 3 nuko yiringiye yuko aho azatambira igitambo Uwiteka hazaba hahuje n'ijambo ry'Imana. Nawe icyo ukora uzajya ureba ko ukora igihuje n'ibyanditswe byera. Gusenga kwawe urebe ko guhamanyije n'iki jambo ry'Imana rivuga. Kwizera kwawe urebe nimba guhamanyije n'icyo Uwiteka avuga. Kuko igitabo cy'Abaroma, urwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'i Roma, igice cya 10 umurongo wa 17, Pawulo aravuga amagambo akomeye ati dore kwizera guheshwa no kumva, kumva kukazanwa n'ijambo rya Kristo.
ntabwo kwizera abantu bahurira nako mu nzira. Kwizera ntabwo abantu bakurota. Ni ijambo rikubaka, ni ijambo rikurema, ni ijambo ry'ubugingo rizamura urwo rubuto mu mutima wamaze kwakira ibyanditswe byera. Aho rero Mose ari mu byanditswe, kuko ntabwo arimo yemeranywa n'icyifuzo Farawo afite. Igice cya 10 ku murongo wa 8 muri cya gitabo cyo Kuva. Bagarura Mose, uwo ni Farawo n'abagaragu be. Bagarura Mose na Aroni imbere ya Farawo, arababwira ati, nimugende mukorere Uwiteka Imana yanyu, ariko ikibazo, hazagenda abantu ki? Mose umurongo wa 9 aramusubiza ati, tuzajyana n'abakiri bato n'abashaje, abahungu bacu n'abakobwa bacu, tuzajyana n'imikumbi yacu n'amashyo yacu, kuko dukwiriye kuziririza Uwiteka umunsi mukuru. Na Mose umuyobozi w'ubwoko bw'Isiraheli ntabwo yifuzaga ko hari umwana n'umwe mu Bisiraheli ukwiriye gusigara mu Egiputa mu maboko ya Farawo. Nguwo umuyobozi ukenewe muri iki gihe, witangira abayobora, atari mu gihe cy'ibyiza gusa, n'igihe isi isa nkaho yatamiye abana b'Imana. Umuyobozi w'ubwoko bw'Imana akomeza kuvuga ngo tuzajyana n'abakuze, tuzajyana n'abagore bacu, tuzajyana n'abagabo bacu, tuzajyana n'abana bacu. Farawo yaravugaga ati, ngaho nihagende abakuze, abana basigare, kuko n'ubundi nibo bagomba gusimbura base muri ya mirimo y'uburetwa. Abashaje nta kibazo Farawo yarabafiteho, n'utwana duto cyane, ariko abakiri bato. Mbese muvandimwe ukurikiye iki cyigisho, umuryango wawe, umugabo n'umugore, umugore n'abana, murabona muzajyana? Nimba mutazacyana harabura iki? Umurongo wa 10 arababwira ati, uko nabifuriza ko Uwiteka abana namwe, niko nabareka mukagenda mujyanye abana banyu bato. Mwirinde, kuko ibyo mugambiriye ari bibi. Yari azi ko ashobora gukanga Mose. Mose aramubwira ati, oya, ibi turabikora kuko Uwiteka arashaka ko ubwoko bwe bugenda. Ntabwo Farawo yifuza ko hagenda bose. Ni nawo umugambi wa Satani. Agera mu muryango akahateza amacakubiri, umugabo agasenga agakunda Imana, umugore n'abana ntibabikore. Umugore yabikunda, umugabo n'abana ntibabikunde. Abana babyihitiramo, ababyeyi ntibemere. Ariko bavandimwe mukurikira iki cyigisho, mugambirire mu mitima ko buri wese akunda Imana, kuko kubyara biravuna, kurihira abana amashuri biravuna. Kuki wakwifuza ko abana bakuvunnye gutyo basigara ku isi ubireba? Abana bawe barava mu gitondo bari mu mafilime y'ibyaha, bari mu mafilime yo kurwana, y'ubusambanyi, y'ubugizi bwa nabi, ukabareka. Satani yarabasabye, kuki wowe mubyeyi utahagarara mu ruhande rw'abana bawe ukavuga nka Mose ngo tuzajyana n'umuryango wacu? Aho ngaho uhatekerezeho, kandi mu kuhatekereza birasaba yuko unafata umwanzuro. Nuko igice cya 10 ku murongo waho wa 24, Farawo ahamagaza Mose aramubwira ati, nimugende mukore Uwiteka, ariko imikumbi yanyu n'amashyo yanyu aba ari byo bisigara, abana banyu bato mubajyane. Mose aramubwira ati, ukwiriye no kuduha ibyo dutamba n'ibyo twosa, kugira ngo dutambire Uwiteka Imana yacu ibitambo. 26, n'amatungo yacu tuzajyana, ntihazasigara n'urwara, kuko ariyo tuzaba dukwiriye kwendaho kuyakoreshereza Uwiteka Imana yacu, kandi ntituzi ibyo tuzakoreshereza Uwiteka tugezeyo. Iyo Satani amaze kubona abantu bamaramaje guhaguruka bakava mu cyaha bakegura Imana, abumvisha ko imitungo ikwiriye gusigara. Abantu ukabona barakunda gusenga rwose, abantu barashaka rwose no kuba baba mu masengesho, ariko ikibazo cy'imitungo ngo nayo bayijyane mu murimo, ukabona ntabwo babishaka. Biragera ku butunzi bagahagarara,
muvandimwe inshuti ukurikiye iki cyigisho, dukwiriye kwijana mu murimo n'imitungo yacu. Umurimo turi imbere ni mugari cyane, ntabwo rero hasigara imitungo ngo wizere kuzagenda, kuko Satani azi ko ubutunzi nibusigara umutima wawe uzaguma kubutekerezaho. Ntabwo wibuka Mukaroti nubwo abamarayika bakoresha imbaraga nyinshi kugira ngo bamuvane i Sodomu n'i Gomora, ntabwo uzi ko yakebutse akareba ibintu asize. Bibiliya ikatubwira ngo ahinduka inkingi y'umunyu na bugingo n'ubu. Iyo ijambo rijemo ngo na bugingo n'ubu, haba hari ba Mukaroti bagisubiza ibitekerezo inyuma mu isi. Muvandimwe, nta kimana itakoze ngo icunge ubugingo bwawe. N'icyo ukwiriye gukora nawe ngo abari mu mwijima bamenye iby'agakiza. Hari aho ushobora kugera ubwawe ukabwiriza, hari n'aho ushobora kutagera. Aho ngaho hakenewe ubutunzi bwawe ngo noneho bugende buhakora umurimo. Farawo ntabwo ashaka ko ubutunzi bwawe bugenda. Arabanza aburane abakuze, Mose yanga. Araburana abana, Mose yanga. Araburana umuryango ko hagira abagenda abandi bagasigara, Mose aranga. Nimvuga Mose, umenye ko Yesu Kristo yaje gucungura abari mu isi. Ubwo yaje gucungura abari mu isi rero, umuryango wawe urimo, abaturanyi bawe barimo. Wishaka kuba umuntu w'indorerezi mu gakiza, kuko nawe waguzwe amaraso y'igiciro cyinshi. Mose amaze guhakana, ahakaniye Farawo nta kindi yagomba gukora. Yabonye ko Mose yamaramaje, kandi ko umuyobozi mwiza n'ufata icyemezo atitaye ku ngaruka zacyo. Igitabo cya Yosuwa igice cyaho cya 24 ku murongo wa 15. Kandi niba mutekereza ko ari bibi gukorera Uwiteka uyu munsi, nimwitoranyirize uwo muzakorera. Niba ari izo mana z'abasokuruza bakoreraga hakurya rwa ruzi, cyangwa imana z'Abamori bene iki gihugu murimo, ariko njye n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ngira ijambo mwifurije, nuko uzirikana ko wowe n'umuryango wawe mwinjira mu gakiza, mugakinjiranamo n'imitungo, kandi hatagize usigara. Kuko icyifuzo cya Satani nuko hagenda bamwe abandi bagasigara, ariko Imana ni umutunzi w'imbabazi, nayo iraburana ubugingo bw'umuryango wawe. Mu Baheburayo igice cyaho cya 2 umurongo wa 14. Kandi ati nzaba ariyo niringiye, kandi ati dore ndi hano njye n'abana Imana yampaye. Nuko rero umurongo wa 14 w'igice cya 2 cy'Abaheburayo, nuko yo nk'uko abana bahuje umubiri n'amaraso, niko nawe ubwe yahuje ibyo nabo, kugira ngo urupfu rwe aruhinduze ubusa ufite ubutware bw'urupfu, ari we Satani, abona uko abatura bahoze mu bubata bwo gutinya urupfu no mu kubaho kwabo kose. Birashoboka yuko iyo ubuzima bugoye, ubuzima bukunaniye, ushaka gutera Imana icyizere, ariko nshuti muvandimwe, bishoboka ko igihe uri mu gucika intege unaniwe, ariho Yesu yaragiye kuza gutabara. Isaha yo kunanirwa niyo saha yo gucunga. Winanirwa tugiye gutaha. Ubutumwa bwiza bwa Yesu bwanditswe na Matayo ku gice cyaho cya 25. Hari amagambo ngira ngo tuhaganire uyu mwanya. Hari umugani w'abakobwa 10 bararikiwe kujya gusanganira umukwe, kandi bagomba kugenda mu mugoroba. Umugoroba wose bakicara hamwe, buri wese agomba kuba afite itara rye kandi ririmo amavuta ahagije. Amavuta asobanura Mwuka Wera, itara ni ijambo ry'Imana. Ariko ikibazo cyari gikomeye ni ikirere cy'ijoro, kirimo umunaniro, kirimo ibitotsi. Aho bagombaga kumva bananiwe, amaso aremereye, niho bagomba kurwana intambara nziza yo kwizera. Ijambo riratubwira ku gice cya 25 umukwe atinze bose barahunikira barasinzira. Muvandimwe wanjye, aho nawe niwaba urambiwe gutegereza, kandi igihe unaniriwe ariho Yesu azi. Ndagira ngo ubwire ngo igihe cyose, kenshi mu butumwa twiga nk'abana b'Imana, igihe abantu babaga bananiwe, Imana yarahamagaraga.
igihe intege nke z'umuntu zigeze niho imbaraga z'Imana zishaka gutangira. Aburahamu Imana yamusabye kujya gutamba umwana we yakundaga Isaka, yari yiriwe mu mirimo ananiwe kandi yagomba kugenda urugendo rw'iminsi 3, ariko ntiyacogora kubwo kwizera icyo Uwiteka avuze. Aburahamu arahaguruka, ntabwo uko yagiye ariko yagarutse ari umuneshi, yahinduye izina. Nawe igihe unaniwe nicyo gihe Imana iguhamagara, kandi igihe wacogoye mu bwonko unanijwe n'ubuzima urimo, ushobora kuba unanijwe n'amadeni yakubuje gusinzira, ushobora kuba unanijwe n'imirimo itanagira n'iki ikemura mu muryango wawe. Muvandimwe, wikwemera kuzimiza ubugingo bwawe ngo ureke Imana ucogore, kuko Imana yo ikubikiye ikamba ry'ubugingo ahazaza hawe. Ariko kugira ngo uhagere ni uko uzarwana intambara nziza zo kwizera. Ndashimira Imana ko dufite Imana itwitaho, kandi iyo Mana yemeye ko igicuku kigera kugira ngo kibe ikigeragezo cyo kwizera kw'abakobwa 10. Abatanu barananirwa kandi bananirwa umukwe yaraje. Umukwe atinze, bose barahunikira barasinzira. Mbese nurambiwe gutegereza umukiza yaraje? Reba intambara warwanye, reba urugendo wagenze. Bishoboka ko warakoze ingendo ujya kubwiriza, bishoboka ko warakoze ingendo ujya kuririmba, hari n'imitungo waba waratanze mu murimo w'Imana. Wicogora muri iki gihe, ahubwo nibwo Imana ikubwira ngo jya mbere mu kwizera, kuko ukuyobora arusha Farawo imbaraga. Mwifurije kugirira ijambo umujyanama wawe, mwifurije kurikunda kurenza ibindi byose, kuko iby'isi byo turabikunda bigashira, ndetse rimwe na rimwe bikaribwa n'abatarabiruhiye. Ariko iri jambo uribike mu mutima, urigire umuyobozi wawe. Igihe isi ibudikiwe n'umwijima rizakubera itabaza. Igihe isi izaba igoswe n'ubukene rizakenera umutima wawe wiringira Uwiteka, kandi amasezerano y'Imana idahinduka azaba yawe kubwo kuyizera. Imana yacu ikomeze kumvikanisha ijambo ryayo mu mitima yacu, kandi tuyobore mu kuri kose. Ukuri kw'Imana kutubature, kuduhindura abana b'Imana by'ukuri. Twigira umugabane dusiga kwa Satani ngo uhinduke igikoresho cye, kuko ntabwo turi ibiremwa bye, ntabwo yaturemye, nta nubwo yaducunguye. Uwamanitswe hagati y'ijuru n'isi niwe ukuramburiye ibiganza kubwira ngo mwese abarushye n'abaremerewe nimuze munsange ndabaruhura. Kandi abantu barananiwe babishaka batabishaka. Reka twemerere ijambo rituyobore ku mukiza wacu, ari mu buturo bwo mu ijuru. Ubu Satani nta kintu ashobora gukora ngo amuvaneyo, nta gitero yagabayo. Icyo ari mu gukora ni ukubabaza ab'Imana bari ku isi. Reka natwe twihangane ibitugerageza, kuko nitumara kwemerwa nibwo tuzahabwa ikamba ry'ubugingo. Mbikwifurije, nanjye byifuriza ngo bibe ibyanjye nawe mu izina rya Yesu. Ndifuza ko mwatuza tukongera tugasenga Imana. Data wa twese, Mana yacu, urakoze kubwira ijambo uhagarikiye. Reka ribe urufatiro rwo kwizera kwacu, rituyobore mu gihe cy'umwijima. Igihe imiraba n'ibyorezo n'indwara zitafitiwe igisubizo bitwirushyeho, utubere ingabidukingira. Kandi ubwoko bwawe twishyize mu biganza by'Imana yacu, ngo tube abawe none n'iteka ryose, kubwa Yesu. Amen.